gushaka ntabwo ari competition, gushaka ni decision. urumva ntago ukwiriye gushaka kubera pressure abantu bagushyizeho cyangwa ushaka kubera igitutu abantu bagushyizeho, urugo nuko babiri. Rero abo bose bagushyiraho igitutu bagira gute, ni byiza izo nama zabo, ariko tegura ibyawe, tegura ibyawe, bikora ibintu kubw'akavuyo, usiganwa n'imyaka, usiganwa n'ibihe, usiganwa na pressure y'imiryango n'ibiki byose. Oya, tuza n'ubundi iyo pressure barayigushyiraho umunsi umwe ubukwe bube, ariko nyuma y'ubukwe ntawe uzabona. Hari n'umuntu ukubwira ati wowe tegura ubukwe muri inyuma, ukibaza umuntu ukuri inyuma niyo utsitaye ntabimenya ko watsitaye. Ati tegura ubukwe, ati wowe bijye mu gihewe inkwano niyanjye, wamubwira ati reka mbonegeze utubazo rwose Imana izabikora. Undi ati yaba abakomeye, aboroheje, abakire, abakene, bose iyo bagushatse ukabasengera barabohoka. Ba bantu rero bashobora kukuburesinga, ushobora za mpano zawe zishobora gutuma abantu bakuburesinga. Uko bakuburesinga ubuzima bwawe bugahinduka. Ibyo bibaho, ariko kubaho nta torero ugira, uri umushumba, ntufite n'ayo mavuta atuma abantu bagukenera bakuburesinga, nibwo usanga umuntu yaraheze muri bwa buzima butari bwiza. Rero nkavuga ngo niba ari umuvugabutumwa cyari bizera badukurikiye, wowe ubwawe itekerezeho ntidushakamo. Rero kuba dufite inshingano, kuko wari ubivuze, tukaba tutarashaka, ukajya uvuga uti kubwiriza nta mugore ntaki, ariko nibwira ko n'ubundi ntawe ubwiriza ahagararanye n'umugore we ku gatuti, cyangwa abwirize ahagararanye n'umugabo we ku gatuti, cyangwa se najya kwiruka umudayimoni ati ndagusengeye mu izina ry'umugore wanjye, yenda ngo ninjya gusengera umuntu kubera ntafite umugore dayimoni ntimuvemo. Oya, dukorera ubwo bucuruzi ryaraguye, ihema ry'urugo ryaraguye, umugabo yaragutaye, umugore yaragutaye, ihema ryawe ryaraguye. Ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo nzongera kwegura ihema ryawe. Buriya hari ibintu bibiri umuntu agomba kumenya, ukirirwa ku mavi. Iyo ushaka amafaranga ujya gukora, ushaka imikorere, ugashaka akazi. Yes, this is Rwanda Paparazzi TV, ikiganiro ni lifestyle. Ndabasuhuje, mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Nkuko bisanzwe uyu munsi murabizi muri weekend tuba dufite abakozi b'Imana, dugiye kuba turi mu kiganiro cya kindi mumaze kumenyera gitambuka buri cyumweru, twahariye abavuga butumwa. Ikiganiro nibohoka cy'uyu munsi tugiye kuba turimo. Ndabizi ubushize twagize amahirwe, twari turi kumwe na none n'uyu mugabo, twari turi kumwe nawe mu cyumweru cyatambutse. Icyashize twari turi kumwe na Pastor Damien, nawe twari turi kumwe mu biganiro bitandukanye. Mbahaye ikaze abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda, aba diaspora. Ndabizi muradukurikirana 5/5. Ikaze kandi amahoro y'Imana abane namwe. Ni Vidi Frank, ushobora no kunyitira Bonny Lucky nkuko bisanzwe. Ndabizi isura y'uyu mukozi w'Imana murayizi, si ubwa mbere, ubu ni inshuro yacu igana nko ku ya kabiri tuba turi kumwe nawe mu kiganiro. Nababwiye ko ari umugabo witonda ariko aracyari n'umusore, nabyo turaza kubigarukaho mu kiganiro cy'uyu munsi cy'ijambo ry'Imana agiye kutugezaho. Ni n'umukozi w'Imana, by the way. Tuguhaye ikaze umukozi w'Imana Bernard. Murakoze cyane, Imana y'amahoro igumugisha. Yego. Nitwa Pastor Bernard, uko akomeje kubivuga, umukozi w'Imana, ndi Imana n'abantu, nkorera umurimo w'Imana mu itorero rya Bethlehem rikorera i Nyamirambo. Nk'uhamaze igihe kinini cyane kuko biriya bice nabibayemo cyane. Niyo mpamvu buriyo usa nkaho wabyirukiye Nyamirambo, ukahakurira, ukahakirizwa, ukahakorera umurimo w'Imana, ntabwo biba byoroshye. Ariko ibyo byose ijambo ry'Imana rivuga ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga, niwe utubashisha gukora iyo mirimo itandukanye, haba gusenga, kubwiriza ubutumwa bwiza, gufasha
buri abantu benshi bazi ko ivugabutumwa ari ukuvuga amagambo gusa, ariko habamo ibice byinshi. Mu ivugabutumwa habamo kubwiriza, habamo gusengera abantu, habamo kugira inama abantu, habamo gufasha abantu. Urumva ntago wajya gusengera umuntu waburaye ufite ibihumbi 10 ngo umurambikeho isengesho gusa, umurambikaho isengesho ukamurambikaho na 5 akabura umuceri. Ntabwo wajya gusengera umuntu wambaye ubusa ufite imyenda ingahe, ugomba kumusengera ariko ukanamufasha kugira ngo yambare neza. Rero mu ivugabutumwa ubundi rikwiriye kugendana n'ibimenyetso ndetse n'ibitangaza mu bizera, kugira ngo abantu nibatemezwa n'ibyo abantu bavuga bemezwe n'ibyo bakora, cyane cyane hamwe no kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho kwaguka, cyane cyane kuko abizera ubundi bakaranzwe n'imirimo myiza. Bibiliya avuga ngo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Rero imirimo dukorera hano mu isi cyangwa iyo dukorera abantu niyo mirimo iduhesha ingororano mu bwami bw'Imana, kuko buriya ntago Imana inezezwa n'ibyo wambaye, ahubwo inezezwa n'ibyo wambitse mugenzi wawe. Buriya ntago umukozi w'Imana, buriya nawe uri umukozi w'Imana, ntago wagira ngo amafaranga wariye se hari ahantu Imana yigeze yandika, ahubwo y'amafaranga yafashishije abakene n'Imana yanditse. Kuko buriya mu ijuru haba ibitabo bibiri, haba igitabo cy'ubugingo n'igitabo cy'imirimo. Igitabo cy'ubugingo ni igitabo Imana yandikamo abantu bakoze neza, bafite ubugingo, bakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza, bahindutse bakagendera mu ijambo ry'Imana, bakayoborwa naryo, bakagendera mu mahame y'Imana. Hakaba n'igitabo cy'imirimo, Imana yandikamo imirimo wakoze. Buriya ya fanta waguriye umuntu wari unyotewe, Imana irayandika, ariko iyo wanyweye nta hantu Imana yandika. Buriya ya myambaro myiza wambaye nta hantu Imana yayanditse, ariko iyo wambitse umuntu Imana yarayanditse. Rero niyo mpamvu mu ivugabutumwa habamo n'imirimo itandukanye kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho kwaguka kandi bugere ku bantu bose nta pfunwe bafite. Ni Pastor Bernard turi kumwe nawe mu kiganiro Bohoka cy'uyu munsi. Ndabizi neza mwe mudukurikirana hirya no hino, ndabizi muraza guhabwa umugisha uva ku Uwiteka. Pastor, dushire mu maboko y'Imana, uturagize Uwiteka kugira ngo abagiye kumva iki kiganiro bahabwe umugisha, ndetse n'uwari urwaye akire kubera kwizera, n'ugiye gukurikirana ikiganiro nawe ahabwe umugisha. Mana Data, mu izina rya Yesu tugushimiye umwanya mwiza duhaye, yemerera umwanya w'umumaro, umwanya wo kwitaka no kwirata, ahubwo umwanya wo kurata imbaraga zawe no kuvuga imirimo yawe. Kandi n'abadukurikiye tubasabiye umugisha, tubasabiye kunguka mu byo bagiye kumva tugiye kuvugira hano, tuyobowe n'umwuka wawe wera. Bari bafite uburwayi bakire kubw'ijambo ryawe, bari bihebye, bafite imitima iguye umwuma, bafite imitima ikomeretse, yomorwe nawe n'ijambo ryawe. Rero tuguhaye ikaze kugira ngo ubane natwe, tuyobora mu byo tuvuga bigirira abantu umumaro. Mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, amen. Amen, amen. Ndizera ko noneho Pastor kuseka, ndabizi neza ko wabishimye. Ndizera ko uyu munsi insanganyamatsiko y'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi nifuzaga ko twaganira mbega mu bitangaza by'Imana ikorera abantu. Noneho na bimwe bishobora kuba inzitizi kugira ngo umuntu ntiyakire ibyo bitangaza. Hari umuntu wasenze Imana, asenga Imana, mbega agahora asenga, aho yumvise amateraniro ayirukanka akajyayo, aho yumvise ngo Imana ikora ibitangaza byo guhindura ubuzima akirukanka akajyayo. Noneho ndashaka nkawe umuvugabutumwa, utubwire uburyo Imana ikoramo n'ibitangaza uwo muntu ahora yirukira, uburyo ashobora kubibona, niba yaba ari mu rugo iwe akabibona, niba yajyaho muri ayo materaniro akabibona, cyangwa se yewe niyo utagira aho ujya Uwiteka bari kumwe nawe. Rero buriya abantu bitiranye ibitangaza. Yego.
buri igitangaza cya mbere si ugutunga imodoka, si ugutunga iranga. Igitangaza cya mbere ni ukwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Bibiliya avuga ngo umwana yatuvukiye azitwa igitangaza, Imana isumba byose. Emmanuel, Imana iri kumwe natwe. Azitwa igitangaza. Ni ukuvuga ngo rero igitangaza cya mbere ni ukwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Iyo umaze kumwakira uba wakiriye igitangaza, kuko niwe nyiri ibitangaza. Ibitangaza byose biri muri Kristo Yesu, biri mu kuboko kwe. Rero iyo wakiriye uwo mwami uba wakiriye ibitangaza. Rero nta kindi gituma dusenga, yenda mu buryo bw'umubiri bwumvikana. Abantu benshi bazi ko igitangaza ari ukugira amazu cyangwa ari ukugira amamodoka, ariko ibyo ngibyo n'abadasenga barabigira. Abadasenga bagira amamodoka, bagira inganda z'imodoka, bagira amazu n'amaparitema atandukanye. Rero si uko baba basenze ngo bakire ibitangaza, ni nabo usanga banafite, ni nabo bafite ibyo byose, kandi nta kwizera banafite ibyo byose. Ariko icyo badafite ni iki? Ntago bafite Imana nk'umutabazi muri bo, ntago bafite agakiza, kuko ka gakiza nicyo gitangaza. Wa mwami w'abami ari wo Kristo wacunguye isi, witanze ku musaraba, wapfuye akazuka, akabambanwa ibyaha byacu, akamanika amaboko atabarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Uwo niwe gitangaza. Icyo nicyo badafite rero. Uwo nguwo rero iyo umwakiriye uba wakiriye ibintu bibiri, uba wakiriye umwami, uba wakiriye umukiza. Ni ukuvuga ngo umwami ni iki? Umwami ni umutware, ni umutegetsi. Nta mwami ukena, ndetse n'ibwami nta bukene buhaba, nta n'inzara ihari. Urumva? Kubera iki? Wakiriye umwami, ubwo ugiye mu bwami bwa Kristo. Urumva? Niyo mpamvu n'ijambo ry'Imana rivuga ngo nimusenga mujye muvuga ngo ubwami bwawe buze. Rero iyo winjiye muri ubwo bwami bwa Kristo, wamwakira ukakira umwami, navuze ko wakiriye ibintu bibiri, wakiriye umwami. Uwo mwami winjiye mu bwami bwe. Mu bwami bwa Kristo harimo ibintu byose. Harimo amazu meza, harimo amamodoka, harimo abagore beza, harimo abagabo beza, harimo abasore beza, abakobwa beza. Byiza byose biri mu bwami bwa Kristo. Noneho rero iyo wakiriye bwa bwami ukabwinjiramo, utangira noneho kugendera muri bya bindi. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, uba wakiri umukiza. Umukiza abaje kugukiza iki? Indwara, agahinda, umubabaro, ibyago, amakuba, karande, ya mikoshi tuvuga, zanyatsi n'ibiki byose. Uba wakiri umukiza wo kugukiza ibyo ngibyo. Noneho rero narinde kuvuga ngo igitangaza cya mbere ni ukwakira uwo mwami. Umuririmbyi we yararembye ngo uwo mwami ni mwiza, yitwa igitangaza, yitwa umuziranenge, yitwa Imana isumba byose. Imana yacu ishimwe cyane. Noneho rero iyo wamaze kumwakira bahungiye muri ubwo bwami. Noneho rero ndabaza abantu baba bari kwerekeza ku by'akawunga, ku by'akawunga, ku by'umubiri, ku by'iki. Ariho wahera uvuga ngo kuki abantu basenga ntibabone ibyo bintu. Ariko twebwe ntago hanini, ntago dusenga dusabiriza. Dusenga ubwiye Imana, wampaye ibiryo, wampaye ibiki. Ikintu cya mbere Imana iguha, yenda navuga ikindi gitangaza cya mbere Imana, icya kabiri Imana gukorera iyo umaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza. Icyo gitangaza cya mbere wowe wakiriye. Ikindi gitangaza cya kabiri ni ubuzima. Ni uko Imana yaguhaye ubuzima, ukaba ubuzima bwawe bumeze neza. Buriya iyo umuntu ugihumeka aba ari umukandida w'amashimwe. Kuba ugihumeka uri umukandida wo gutunga imodoka nziza. Kuba ugihumeka uri umukandida wo gutunga inzu nziza igeretse ijyanye n'uko ubishaka. Kuba ugihumeka uri umukandida wo kubyara abana beza, kugira urugo rwiza. Kubera iki? Hari isengesho Dawidi yasenze avuga ngo Uwiteka Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, unyibuke nkiriho kugira ngo mbashe kugushima, kuko abapfuye batajya bagushima. Ni ukuvuga ngo rero kuba umuntu ukiriho, n'ibyo bitangaza bikorerwa abakiriho, byakira abakiriho. Rero iyo umuntu akiriho, akiri mu buzima, ugatera intambwe bikemera, ukabumbura akanwa bikemera, kumva amatwi arumva bikemera, amaso aho ngaho ntihazagire no gusuzugura. Umuntu yagusuzugura ahamanuka ukazamwishyura ahaterera. Umuntu yabona yuko ntacyo uzimarira uyu munsi, ariko ejo ukakimarira ukanakimumarira. Kubera iki? Bibiliya avuga ngo tuvuge ni iyihe? Ni uko uyu munsi ishusho ndeberamo ntabwo ariyo shusho ejo nzaba meze.
kubera iki ubuzima, ubundi buzima ni iki? Ubuzima ni nk'igitabo. Igitabo kigira paje nyinshi, igitabo kigira paje nyinshi, ushobora kubyukira kuri paje y'umubabaro, ukabyukira kuri paje y'ibyishimo, ukabyukira kuri paje yo kubura amafaranga, ukabyukira kuri paje yo kuyabona, ukabyukira kuri paje y'ubukode, ukabyukira kuri paje nawe ukaba landlord. Niko ubuzima bwubatse, niko ubuzima buteye. Rero nk'abizera cyangwa se abakristo bamenye Imana, twe ntabwo dusenga kugira ngo tubone amamodoka, ntabwo dusenga kugira tubone amazu, kuko ibyo twarabigenewe, ibyo ni ibyacu, mwarabigenewe, ariko harimo abatabifite. Ibyo twarabigenewe, ahubwo igihe cyabyo nicyo tuba dutegereje, nicyo tuba dutegereje. Yandi magambo kuba dukurikira ni isezerano muba mutegereje, ni isezerano twe tuba dutegereje. Twe nta masezerano y'imiruho, y'imibabaro, yo guhora mu bukode, yo guhora mu burwayi, ayo ntayo dufite. Dufite amasezerano yo kuba abantu b'icyitegererezo, inzandiko zisomwa na bose kandi z'umumaro, sibyo? Ahubwo twe tuba dutegereje igihe cyabyo cy'amasezerano. Rero twe ntabwo dusenga kugira tubone amazu, ntabwo dusenga ngo tubone amamodoka, ibyo ngibyo twarabigenewe, turabifite. Kera abantu bari bazi ko hasenga abantu b'abakene gusa, akavuga ati se ko mfite ndi umutunzi, afite imodoka zanjye, nkafite kampani zanjye, ndasenga ngira ubundi gusenga kari ukwiriye gusaba, ugira ibyo usaba Imana, agenda yisaba iki. Ariko gusenga ntabwo ari ugusaba gusa. Gusenga harimo gusaba, gusenga harimo gushima, gusenga harimo kuramya, gusenga harimo guhimbaza Imana, gusenga harimo kuganira n'Imana. Rero muri ibyo byiciro byose ushobora kuba uri umutunzi ukabikora uganira n'Imana, ushobora kuba uri umutunzi ukabikora ushima Imana, ushobora kuba ntacyo ufite ukabikora usaba. Rero gusenga ni muri ubwo buryo, ni ibya bose, si iby'umukene, si iby'umukene, si iby'imfubyi, si iby'umupfakazi, ni ibya buri muntu wese waremwe n'Uwiteka. Agomba kumenya ko hari umuremyi wamuremye. Kuba ufite amatwi, uzarebe umukozi w'Imana, abantu twese duhuje amatwi abiri n'amaso abiri n'amazuru n'umunwa, ariko ntidusa. Si igitangaza kubona abantu bahuje ibintu byose ariko ntibasa, kandi bose bafite amatwi abiri, amaso abiri. Hari ejo bundi nahoze ndeba, hari ubu ndumva yarabaye umugore yakoze ubukwe, ni umukobwa munini wakoraga ku gitangazamakuru cyitwa Kestu, munini kuntu cyane, ubyibushye cyane, ndamubona. Noneho nigeze kumubona gutya atambutse, ndeba ibiro afite, ndeba ikirenge afite, ndibaza ni gute umuntu Imana irema umuntu ikamuha ibiro nka biriya, ikamuha akarenge gatonya kakabibyimba kakabigeza aho. Nsanga rero Imana ni umukozi w'umuhanga. Imana asanga umukozi w'umuhanga. Niyo mpamvu umuntu utakwiringira Imana, utakwizera Imana, utakwibuka umuremyi we, biravuga ngo jya wibuka umuremyi wawe, jya wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza, kuko uzaba uvuga ngo sinkinejejwe n'ibi. Umubwiriza 12. Ni ukuvuga ngo rero twebwe dusenga kugira ngo dusabane n'Imana, nk'uko umwana agenda akegera se bakaganira bakagira gute, ariko ntago twe dusenga tugira ngo dusabirize ibya mirenge, dusenga kugira ngo twebwe dusabane n'Imana. Nta nubwo twe dusenga kugira ngo Imana itwumve, oya, ntabwo dusenga kugira ngo Imana itwumve. Musenga kugira ngo bigende gute pastor? Ntabwo dusenga kugira ngo Imana itwumve, twe dusenga kugira ngo twumve Imana muri twe, muyumve, twe tuyumve. Kuko twebwe Bibiliya iravuga ngo tukibumbura akanwa, Imana iba yamenye ibyo dukeneye n'ibyo tuyisaba. Imana ako kanya iba yabikeneye. Igikomeye rero ntabwo ari uko jyewe mbwira Imana, ahubwo igikomeye ni uko Imana imbwira nkumva. Uranyumva neza? Rero twe ntabwo anikomeze nyumve, kuko nyigira igitekerezo cyo gusenga Imana yari yamenye ibyo nkeneye, n'inzara mfite n'ibibazo mfite n'ibiki, ahubwo jye nkeneye kugira ngo numve Imana. Ese Imana iravugana nanjye iki? Ese Imana irashaka iki mu buzima bwanjye? Ese niki Imana ikeneye? Ese Imana ikeneye ko ngenda gute? Ese Imana ikeneye ko ngendana n'izihe nshuti? Ese Imana ikeneye ko ndeka izihe nshuti? Ese Imana ikeneye ko ndya ibiki? Ese Imana ikeneye ko nywa ibiki? Ese ikeneye ko nambare imyambaro imeze ite? Rero jyewe ngasenga kugira ngo menye
numva imana aho gusenga kugira ngo imana inyumve, kuko jyewe niyo natangira imana iba yanyumvise kahita nk'ubu turi gukora iki kiganiro ariko imana yo yari izi ibyo tuzakora n'ibyo tuzabona. Uwo tutaramenya n'imana yari yaramenye ko tuzamenya. Ibyo ngibyo byari plani y'imana. Plani y'imana ni ndende ku buzima bwacu. Rero igikomeye si uko dusenga ngo imana itwumve, ahubwo igikomeye ni uko twe twumva imana, tukumva imigambi y'imana, tukumva icyo imana idushakaho. Ese imana ishaka kugenda gute wa mukobwa we? Imana ishaka kugenda ute wa mama, wa mugabo, wa musore? Imana ishaka kugenda gute? Rero akenshi usanga abantu bamenya ibyo bashaka ku mana ariko bagahishwa kumenya icyo imana ibashakaho, kandi icyo imana igushakaho nicyo gikomeye kuruta icyo uyishakaho. Biravuga ngo icyo Uwiteka gushakaho nta kindi ni ugukiranuka, ukababarira, ukagendera mu nzira zitunganye, ugakora iby'Imana ishaka. Buriya hari abantu batekereza ko iby'Imana ishaka biruhanyije, ariko ntabwo biruhanyije, kandi nibyo bizana amahoro. Imana ibyo yibwira kutugirira ni ibyiza gusa, ntago ari ibibi. Ndetse no kumenya ibyanditswe byera, ukamenya ijambo ry'Imana, ukamenya icyo Imana igushakaho, ibyo rwose ni ibintu bikomeye kandi byiza by'umumaro. Buriya hari ibintu bibiri umuntu agomba kumenya, utarinze ujya kwiruka mu nsengero cyangwa se kuzijyamo, nabyo ni byiza, ariko ukagomba kumenya ibintu bibiri ku buzima bwawe. Ukwiriye kumenya ikintu Imana yanga mu buzima bwawe, ukamenya n'icyo Imana ikunda mu buzima bwawe. Ibyo si ngombwa ngo babikubwirize, ibyo si ngombwa ngo babikwigishe, ibyo si ngombwa ngo babiguhanurire, ahubwo ukwiriye kumenya ngo Imana ikunda iki ku buzima bwanjye, Imana yanga iki ku buzima bwanjye. Ibyo bintu iyo ubimenye uba mu isi neza, uba mu isi neza. Icya kabiri, uba n'inshuti n'Imana, usabana n'Imana. Kubera iki? Wamenye icyo Imana yanga, ukigendera kure. Umenye icyo Imana ikunda, urushaho kukimika mu buzima bwawe. Yani muri ubwo buryo. Ariko iyo usenze ukegera Imana, na wa mugisha uraza. Amen. Aha, Pastor, tukiri aho ngaho hari nk'utuntu, yego ni byiza wadusobanuriye, benshi babyumvise kandi ndahamya ko barimo barafashwa n'iri jambo ry'Imana. Ubundi umuntu w'umukozi w'Imana nk'ubu ngubu uri kureba iri jambo ry'Imana, harimo abapasiteri, abavugabutumwa batandukanye bahagaze ku isezerano. Ni nk'uko wavuze uti twebwe turi ku isezerano, ukabona igihe kinini cyane barakora umurimo w'Imana, ariko nk'umuntu utarakizwa uyu munsi uri kumvira ijambo ry'Imana, akaba afite umuturanyi we w'umuvugabutumwa, ari kubona mu buzima bwe afite, aragendana Bibiliya, arahora avuga ijambo ry'Imana, arahora agira gute. Imana yifuza ko uwo muntu ashobora kuba mu buzima buba bumukomereye cyane, rimwe na rimwe ugasanga yanabura n'amafaranga y'ubukode, kandi abwiriza ijambo ry'Imana, kandi Imana niyo itanga byose. Ako ni akantu jyewe njya nibaza nk'umuntu uri kureba ikiganiro, yenda mu ncamake kuki abakozi b'Imana benshi bakunda guhura n'ubukene n'ubwo buzima, kandi bavuga ijambo ry'Imana bararimize. Ni ibintu bibiri. Icya mbere, hari igihe umuntu ashobora gukena kubwe, yego, kubw'ibitekerezo bye ndetse kubw'imyumvire ye. Mu by'ukuri kubona umugisha w'ibifatika hari icyo bisaba. Icya mbere ni ugukora, sibyo? Ni ugukora. Dufite abakozi b'Imana benshi badashobora gukora, kandi Pawulo we yajyaga abwiriza ubutumwa bwiza akanaboha amahema. Urumva? Agafata igihe cyo kuboha amahema. Ni ukuvuga ngo rero icyo usengeye, hari ibintu, iyo ushaka amavuta wirirwa mu masengesho, ukirirwa ku mavi. Iyo ushaka amafaranga ujya gukora, ushaka imikorere, ugashaka akazi. Kabone niyo waba uri umuvugabutumwa, uri pasiteri, uko ugomba gukora, ugakora umurimo w'Imana, ukagira n'ubundi ku ruhande n'ibindi ukora ku ruhande. Ibyo bintu bikagufasha kwigobotora iyangoyi y'ubukene. Ikindi, kuba pasitori
utagira itorero ushumbye, ahubwo ngo ukagenda ubwiriza hirya no hino, sibyo? Aho ngaho byaba byiza iyo ugize n'icyo ukora, ariko kubera iki wa mupasiteri ushumbye itorero, rya torero riramumenya, rikamenya inzabamo, rikamenya imodoka ye, rikamenya esanse ye, rikamenya abana be uburyo biga. Kubera iki? Ni umushumba w'itorero, ashobora gukora izo nshingano za gishumba gusa. Urumva? Kubera iki? Za nshingano za gishumba akora, afite umukumbi ayoboye, noneho wa mukumbi umenya ubuzima bwe. Ariko kuba nta torero ufite, uri umushumba, uri umuvugabutumwa, ushobora kubwiriza ku wa gatatu no ku cyumweru, indi minsi ugashaka ubuzima. Rero nicyo twari tukomojeho, impamvu yenda hashobora kubaho ubukene mu bizera bamwe, ko kuvuga abakozi b'Imana gusa, no mu bizera dushobora kugira n'abantu babaho ari umuririmbyi cyangwa umunyamasengesho ati jye sinzakora, Imana izambeshaho. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo kubaho ni Imana, ariko kubaho neza ni ubwenge bwawe, ni ibitekerezo byawe, ni uburyo wateguye ibyawe, Imana ikabishyigikira. Ariko kubaho ni Uwiteka, ni Imana. Ariko kubaho neza uko ushaka ni ubwenge wakoresheje, ni imbaraga wakoresheje, ni uburyo washakishije. Rero ababizera hari igihe baba bafite imyumvire, iyo myumvire ikababuza kugira utundi tuntu bashakisha bakora ku ruhande, noneho bikabazanira bwa bukene, ugasanga yenda habayeho kumusohora mu nzu cyangwa ibindi bibazo. Ikindi ushobora no kubura umukozi w'Imana, yenda ntugire n'ako kazi, ariko ukaba ufite impano zawe, ufite amavuta yawe akenerwa na benshi, akenerwa n'amahanga, akenerwa n'abakomeye n'aboroheje. Aya mavuta akakubeshaho, akagutunga, sibyo? Ibyo bibaho. Ushobora akagutunga gute? Urugero, nta torero ufite, uri umuhanuzi, uri profete, uri umuvugabutumwa, uri umwigisha mwiza wasizwe, ufite amavuta y'igikundiro, ufite ijambo ry'Imana riri muri wowe, ufite impano zikiza zibohora muri wowe, ariko nubwo udafite itorero, ariko ufite impano z'Imana, ufite umutungo w'Imana kandi ugirira abantu umumaro. Urumva? Yaba abakomeye, aboroheje, abakire, abakene, bose iyo bagushatse ukabasengera barabohoka. Ba bantu rero bashobora kukuburesinga, ushobora za mpano zawe zishobora gutuma abantu bakuburesinga. Uko bakuburesinga, ubuzima bwawe bugahinduka. Ibyo bibaho. Ariko kubaho nta torero ugira, uri umushumba, ntufite n'ayo mavuta atuma abantu bagukenera, bakuburesinga, nibwo usanga umuntu yaraheze muri bwa buzima butari bwiza. Rero nkavuga ngo niba ari umuvugabutumwa cyari bizera badukurikiye, wowe ubwawe itekerezeho. Niba uri umushumba, itorero rikaba rigutunze, amen. Niba ufite amavuta, ukaba ufite impano, abakomeye n'aboroheje bakaba bari kugushakisha, amahanga ashakisha iby'Imana yashyize muri wowe, bikoreshe. Iyo blessing guhindurira ubuzima. Niba ukijijwe uri umukozi w'Imana udafite ibyo byose, igagushakisha n'ubundi buzima. Niba ari utwucuruzi ducuruza byo mu murimo w'Imana, muri ubwo buzima, aho niwo usanga ubuzima bwa benshi bwaragiye buhinduka. Wumvise impamvu? Ugize neza cyane. Hari abantu bibazaga ibyo bintu, urashobora kubwiriza nk'uku nguku tugezaho ijambo ry'Imana, ariko hakaba hari n'undi muntu watekerezaga nkanjye, cyangwa se yibazaga atari ko abangaba akakureba nk'uko umeze. Narababwiye ubushize ko Pastor Bernard ni umusirimu, narabibabwiye. Ushobora kureka akavuga bati impamvu Bernard abivuga nuko afite imodoka nziza, yagezeyo, ni nko kujyamo nyine kubera yahawe umugisha. Ariko mwumvise ko avuze ati ni byiza ko ugira n'utundi turimo akora. Nawe ashobora kuba hari utundi turimo akora, yenda Imana igaca muri ibyo ngibyo ikamuha umugisha n'amavuta, ikamenaho nyine ikaburesinga. Pastor, aka ngaka ngiye kukubaza ni akantu kakwerekeyeho.
uri umuvugabutumwa w'umujene. Kano kanya urablessing, uravuga Imana igahezagira abantu benshi ikakubonaho yagusize amavuta yayo. Ubushize nagiye kubivuga ariko twari mu buhamya, nsa n'umuntu wifashe kugira ngo ubanze uduhe ubuhamya bwawe. Ariko ni byiza yuko tujya tuvuga ijambo ry'Imana ariko tukagera n'ikindi kintu tugenda umuntu aba ashobora kwibaza. Abakureba uyu munsi barakubona uri umuvuga uri umupasiteri uri smart, umusore nturashaka. Abakozi benshi b'Imana bakunda kubwiriza, nkunda kubabona babubatse ingo, barashatse, wewe nturashaka. Ku ruhande rwawe noneho nanjye n'abandi bari hano baribaza iki kintu, ubishobora gute kubwiriza imbere y'inkumi nziza, imbere y'abamama beza, kandi ndabizi ubu nk'itorero ubarizwamo inkumi ziba zihari nyinshi. Ibyo bintu bimanaginga gute pastor? Icya mbere kubaka ni umugisha. Yego. Icya kabiri kuba utarubaka ntabwo bituma ucibwaho iteka. Yego. Kuko ibintu byose bigira igihe, kandi n'Imana igiye kuguhamagara ikajya kugutoranya nayo ibibizi kugira ngo ibyo umuzi ni bike kuruta iby'Imana yabize. Rero natwe kubaka ibintu twifuza, ariko tukifuza ko cyane cyane hatajyamo amarangamutima yacu, harushaho kujyamo gushakira Imana. Kuko Bibiliya ivuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana cyane Imana nibo bana b'Imana. Iyo wihaye Imana ukiri mutonya, kugenda utangiye gukora Imana ufite imyaka 14, 15, 16 gutyo kugeza na n'ubu. Rero iyo uri umuntu wakuriye mu Mana, ukaba uri umuntu wihaye Imana ukiri muto, Imana nigenga ubuzima bwawe, niyiyobora ibitekerezo byawe. Rero kuba ntarubaka ahanini si uko yenda ndi mubi cyane kuko yenda bambenga, ahubwo mbifatamo nk'ibintu bibiri. Bifatamo nk'igihe kitaragera. Iyo tuvuze igihe kitaragera abantu bahita bavuga imyaka ibiki sigaje kumera amahembe n'ibiki byose, ariko mbavuga igihe cy'Imana. Buriya ibintu byose bigira igihe cyategekewe. Uko ushobora kujya kugura ji ugasanga iriho date limite, aho izabera expire, izarangirira, niko n'Imana itegura ibintu by'umuntu ikashyiraho n'iherezo ryabyo uko bizagenda. Rero igihe cyanjye cyo gushaka ntabwo kiragera, nikigera nzababwira rwose, kandi ndibwira yuko iby'Imana igambira kuri jye ni byiza, kuko n'urugo ni rwiza nabyo birimo. Gusa hari igihe umuntu atinda bitewe n'ibintu bitandukanye, yenda n'ubuzima bwe bwite uko ashaka kubutwara, imibereho ye, yenda n'amateka ye, naho yavuye, n'umuryango, akavuga ati reka mbanze ngira ibyo mvana mu nzira. Cyane cyane hari n'amateka twanyuzemo, ukaba ufite famiye ureberera, abana baba ukireberera mu mashuri n'ibiki. Ubwo ni ubuzima bwite bw'umuntu ku giti cye. Rero iyo twinjiye mu kintu cyo gushaka no gutinda gushaka no kudashaka, hari ibintu twe tureba utwatsi two hejuru ariko ntiturebe fondasiyo. Kandi hari igihe biba atari ngombwa ko umuntu ashyira hanze ibintu ibyo ari byo byose, ariko mu by'ukuri tukaba tubiteganya kandi tuzabikora mu gihe gikwiriye Imana idushakamo. Rero kuba dufite inshingano, kuko wari ubivuze, tukaba tutarashaka, ukajya uvuga uti kubwiriza nta mugore ntaki, ariko nibwira ko n'ubundi ntawe ubwiriza ahagararanye n'umugore we ku gatoti, cyangwa abwirize ahagararanye n'umugabo we ku gatoti, cyangwa se najya kwiruka umudayimoni ati ndagusengeye mu izina ry'umugore wanjye. Yenda ngo ninjya gusengera umuntu kubera nafite umugore, dayimoni ntimuvemo. Oya, dukorera mu izina rya Yesu, twigisha mu izina rya Yesu, dusengera abantu mu izina rya Yesu, duhanura mu izina rya Yesu. Ntabwo tubikora mu izina ry'umugore cyangwa mu izina ry'umugabo. Rero umuhamagaro wanjye n'impano zanjye, nta kintu umugore
azazongeraho cyangwa azazigabanyaho, ariko ashobora kuzikavaringa, kuzibera nka protection kugira ngo hatagira yenda ibikwinjirira. Rero mu gihe ataraza bigusaba gusenga cyane no kuba maso no kwirinda kugira ngo iyo protection use nk'uyikorera, ari nubwo bivuna ariko iyo yabonetse akayigukorera biba byiza. Rero ibyo mu myifuriza ni byiza kandi mu gihe gito rwose Imana igiye kubicishamo neza. Ariko nkabibutsa yuko urugo n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi, ariko umugore mwiza ava kuwiteka, umugabo mwiza ava kuwiteka. Si byiza mboneho no kubwira bagenzi banjye niba utarashaka cyangwa warashatse ni byiza, ariko gushaka ntabwo ari competition, gushaka ni decision. Urumva, ntago ukwiriye gushaka kubera pressure abantu bagushyizeho cyangwa ushaka kubera igitutu abantu bagushyizeho. Urugo ni urwa babiri. Rero abo bose bagushyiraho igitutu bagira gute, ni byiza izo nama zabo, ariko tegura ibyawe. Tegura ibyawe, bikora ibintu ku bw'akavuyo, usiganwa n'imyaka, usiganwa n'ibihe, usiganwa na pressure y'imiryango n'ibiki byose. Oya, tuza. N'ubundi iyo pressure barayigushyiraho umunsi umwe ubukwe bube, ariko nyuma y'ubukwe ntawe uzabona. Hari n'umuntu ukubwira ati witegura ubukwe muri inyuma, ukibaza umuntu ukuri inyuma niyo utsitaye ntabimenya ko watsitaye. Ati tegura ubukwe, ati ubu bigiye mu gihewe inkwano niyanjye. Wamubwira ati reka mbunagize utubazo rwose Imana izabikora. Undi ati jya imodoka mu bukwe n'izanjye. Wagira ati nta silence nta control. Ugasanga abantu baragushyushya gusa bakakwinjiza mu kintu utari bwikuremo kandi batari bugufashe, ntacyo bagufasha. Ugasanga ugiye kuririmba urwo ubonye, ugiye gufata ibyo utatekerezaga. Buriya ngo uzi ibyo ashaka ntafata ibyo abonye, ariko kubera puroshe agafata ibyo ubonye. Hari igihe umukobwa agera mu myaka abantu bakagira bakamwagiserera bakamushyiraho pressure, yarangiza Satani akabikoreramo, akahita azana igihungu cy'ikimayibobo kizagusaza kikagutesha umutwe kikagira gute, kavuga ati uko kije kimbwira ngo dukore ubukwe kandi abantu bamereye nabi reka nemere, ariko ejo ugasanga bibaye bibi. Rero rurasenyutse. Rero urugo ni ikintu gikomeye, ni ikintu ugiye kubamo imyaka yawe y'ubuzima bwawe bwose. Niyo mpamvu utagendera ku myaka, ku gitutu cy'imyaka ufite iyo ari yo yose. Imyaka ni imibare, urumva, cyangwa se igitutu cy'abantu. Ahubwo wowe ubwawe tegura gahunda zawe neza, ushaka umuntu mu byumva kimwe, ureba umuntu mwemeranywa. Niba ari uguca iburyo mugaca iburyo, niba ari ibumoso mukajya ibumoso, muhuza mu byumva kimwe. Nimurangiza niyo haba hatari ubushobozi, ariko mu byumva kimwe muhuje, mushobora gukora ibihwanye n'ubushobozi bwanyu bukeya mufite. Aba bashaka bakabashyigikira kandi mukanumvikana, ntimukore ibya mirenge. Buriya igihe abantu batavuga ngo tugiye gutegura ubukwe, ariko ubukwe bugomba kuba bukaze. Ubukwe bwose uzakora nta kinyamakuru buzajyamo buvuge ngo nibwo bukwe bwa mbere bubaye mu gihugu. Nta n'ubukwe uzakora bavuge ngo nibwo bukwe bubi bubaye mu gihugu bwa mbere. Nta n'ubwiza uzakora bavuge ngo nibwo bukwe bwiza bwa mbere bubaye mu gihugu. Rero nta mpamvu yo kugira ngo ufata keredi yo gukora ubukwe, ugasanga mutangije urugo murwubakiye ku musingi w'ibibazo n'ibigeragezo n'amadeni n'ibigega. Ariko urugo rwakubakiye ku rukundo, rukubakira ku mahoro, ntazo stress, mugakora ibishoboka ibyo mushoboye. Uri abakobwa nimwe mukunda no guhendesha ubukwe. Abakobwa bahendesha ubukwe. Abakobwa nibo kibazo, nibo bakunda guhendesha. Umukobwa uramubwira uti mfite ibihumbi 150, reka dushake ikanzu y'igitari. Ati barakubeshye. Ati utuvuga nagiye kanaka ikanzu yambaye, umutumire ge nambariye. Ahubwo mubwira ati reka dushake sale ya magana n'ibintu byose tubiharangiza. Ati reka mubwize ukuri, niba atari byo tubireke. Kandi ukamwereka ubushobozi afite, ufite uko bungana, bagashaka ko mukora ibirenze ubushobozi. Ariko umukobwa mwiza utari inyatsi cyangwa umusore mwiza utari inyatsi araza akavuga ati tutangiye umushinga w'ubukwe, mfite miliyoni. Urumva, iyi miliyoni
yenda intwererano ntituzibara ariko tugiye kuyipangira tureba agasare ka 400 aho tuzakorera ibintu dushaka ikanzu urumva y'iry'itanu tugire gutya na gutya yenda inkwano tuzatange 100 nubwo ubushobozi ifite rero iyo ari umukobwa mwiza w'umutima icyo akora niki arakubwira ati rero ubwo ari ubushobozi dufite yenda nanjye afite 700 mutwe nizigamye reka tuduhuze dukora ibyo dufitiye ubushobozi uwo nguwo aba ari umugore uzavamo cyangwa se tunazigame ibizadufasha cyangwa tunazigame ibizadufasha uwo nguwo aba ari umugore w'umutima ufite gahunda yo kubaka udafite gahunda yo kwemeza abantu rero ntabwo wakwemeza abantu ngo bashobore niyo wagira sare ugashaka dekorasiyo imeze ite ntiyabura abataha uganga ariko baribona ibi bintu bakoze harimo n'uwaje yakererewe akanywa fanta akavuga ati nanyo ati ibi bintu ni ukubona amadekorasiyo n'amatara gusa nta bindi ni ukubabona mu makanzu ashashagirana ni ukubabona mu mamodoka ariko ubundi buriya ni ugushaka ntabwo wakwemeza umwana w'umuntu ngo umushobore ahubwo wowe kora ibihwanye n'ubushobozi bwawe. Urakoze cyane Pastor Bernard asobanuye ibintu byinshi kandi bifite icyo bimariye cyane abantu kandi nawe utarashaka wumvise inama nziza akugiriye ariko ubu hariho nk'uri ku ruhande yenda ashobora kwiyumva ibyo wavuze akaba avuga ati cyangwa se nawe waba uri muri bamwe batinya ibyo bintu yenda hari umuntu runaka w'umukobwa yenda wabwiye akakubwira ibyo ukavuga uti reka nifate ntihari ushobora kubyumva uko ariko yabisobanuye mu buryo buhagije kandi ndibaza ko yanababwiye ati nibiba nzababwira ndumva ari byo yatubwiye. Noneho Pastor yenda turi kujya ku musozo w'icyigisho cy'uyu munsi nimba wagira nk'ikintu nk'impamba waha abantu bakurikiranye iki kiganiro n'ubutumwa bwiza utugejejeho noneho ni abaswahili baravuga ngo ni lala salamu yenda nk'icyo wababwira bakurikirana iki kiganiro ni wagira icyo babwira noneho nyuma tukaza kujya ku musozo ko n'iminota iragiye. Imana igumugisha nta kindi nababwira nta zindi nkomezi nabaha abantu badukurikira ni benshi kuvuga ngo buri wese ugiye kumwohereza ka mitiyu cyangwa yenda ka momo byakugora ku bushobozi ntiwabona ariko hari ikiruta amafaranga hari ikiruta ibyo byose nabaha nk'impamba ni ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cya Amos ibice 9 umurongo wa 11 Amos ibice 9 umurongo wa 11 haravuga ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye nice ibyuho byaryo kandi nzasana hasenyutse haryo nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze kera. Impamba nabaha ni iri jambo ubwo wantumiraga ni ijambo numvise Imana ishyira ku mutima wanjye kugira ngo nganirize abakunzi bacu. Rino jambo rero riri muri Amos 9:11 rivuga ngo nzegura ihema rya Dawidi ryaguye. Ntabwo nshaka kuvuga Dawidi kuko Dawidi yenda hari ba David ni sawa ariko ndavuga Daforoza, Korodina, Fifi, Queen n'abandi. Nzegura ihema ryawe ryaguye. Hari abana amahema yabo yaguye usanga ihema rya fiançailles ryaraguye ihema rya business ryaraguye ubwo bucuruzi ryaraguye ihema ry'urugo ryaraguye umugabo yaragutaye umugore yaragutaye ihema ryawe ryaraguye ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo nzongera kwegura ihema ryawe ryaguye. Niba hari ibyo wakoraga byanze niba hari ubuzima bwari bwaranze niba ari imibereho yanze iryo ni ihema ryawe ryari ryaraguye. Umva rero icyo Imana ikuntumye nuko igiye kwegura ihema ryawe ryari ryaraguye. Aha abadayimoni bari barinjiye ngo noneho izica n'ibyuho
bya bindi satani yinjiriyemo akurwanya, bya bindi satani yinjiriyemo arwanya fiyansaye yawe, bya bindi satani yinjiriyemo akurwanya mu kazi bakagutega amadosiye bakagutega byinshi, bya bindi satani yinjiriyemo bakwirukana, ngo Uwiteka agiye kongera gusa n'ibyuho, ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye nica ibyuho byaryo, ngo kandi nzasana hasenyutse haryo. Imana yongere gusana. Hari igihe wasenywe, hari igihe tujya dusenywa, yenda ni amagambo yagusenye, yenda ni uruvugo rwagusenye, yenda ni abari inshuti bakugambaniye, ibyo bikagusenya, ariko Uwiteka agiye kongera kukubaka. Namara kukubaka n'ihema ryawe ryasenyutse naryo ryubake. Naho satani yinjiriraga arwanya ibyawe n'ubuzima bwawe, ngo satani yinjiriraga, Imana izisane bya byuho byose satani yinjiriraga. Rero ijambo nari ngufitiye niri nikubwira ngo Uwiteka agiye kongera kwegura ihema ryawe ryaguye. Nawe urarizi, uzi ibyaguye mu buzima bwawe, uzi uko byagenze, uko wari umeze, uko umeze, ibyahindutse, iryo ni ihema ryaguye. Kuba wari umukirisitu tukagwa, iryo ni ihema ryaguye. Kuba wari umutunzi ukaba warakennye, iryo ni ihema ryaguye. Kuba wari ufite ubukwe bugapfa, iryo ni ihema ryaguye. Ariko Uwiteka agiye kongera kwegura ihema ryawe ryaguye, iryo ari ryo ryose, atitaye ku cyo uri cyo cyose, agiye kubikorera imbabazi ze n'ubuntu bwe. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Mutwemereye nda twaza gusoza dusenga. Nta kibazo, dusengere hanyuma turaza kongeraho ibyana. Mana Data, mu izina rya Yesu tugushimye ko bwari badukurikiye, bumvise ibyo twavuze. Ndizera yuko hari ibyabagiriye umumaro, kandi niba bigenderamo bizabahesha umugisha. Rero dusoreje mu ijambo ryawe, nyemerera Mwami abari bafite amahema yabo yaguye, akaba ari ihema rya bizinesi, akaba yarafite bizinesi ariko akaba yarahombye, reka wongere wegure iryo hema rya bizinesi. Abari bafite akazi, ihema rikaba ryaraguye bakaba barasubiye mu bushomeri, asenze ngo wongere wegure iryo hema, wongere basubire mu kazi, nabo bahabwa umugisha. Bari badukurikiye basabiye umugisha. Abarwayi reka bakire izindi mbaraga, bafite ibikomere mu mutima wongere ubomore, kuko ari wowe komora, ineza yawe ikomeze bagaragareho, bahabwe umugisha. Tuzumve bashima Imana ko wakoze imirimo n'ibitangaza, amahema yabo wongeye kuyegura. Mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, amen. Amen. Urakoze cyane Pastor Bernard, Uwiteka akuhe umugisha. Guys, abadukurikiranye kuri Rwanda Paparazzi TV muri benshi cyane, ndifuza bushize narababwiye nti afite imbuga za internet cyangwa se zitandukanye kuri social media na channel abarizwaho, acishaho ibiganiro by'Imana byiza, jewe njya mbikurikirana. Nawe ndamusaba avuge iyo channel acishaho ijambo ry'Imana, mujye mumuhe subscribe. Noneho ikindi bimwe mu biganiro bye ndaza kubipininga inyuma ya kino kiganiro, noneho mujye kuri channel ye mu muremere. Pastor, vuga channel yawe. Imana ibahe umugisha. Amen. Mfite channel nyuzaho ivugabutumwa rijyanye n'iyobokamana, yitwa Yesu ni byose TV. Korera kuri YouTube, kagira na nimero ya telefone nkoresha, ariyo 0782 35 0825. Ni nimero wambonaho, ushaka kugirwa inama, gusengerwa, gufasha ibintu byinshi bitandukanye ku Imana idushoboje. Rero Imana y'amahoro ibahe umugisha, kandi isoze nanashimira umuyobozi wa Paparazzi. Imana y'amahoro urakoze cyane, akazi keza mukora. Njya mbona icyumweru cyose mucishaho inkuru hagera ku cyumweru zo gutwika zikomeye cyane, ariko hagera ku cyumweru ukibuka Imana, tugashyiraho n'iyobokamana. Ibyo turabibashimira. Murakoze cyane, kandi Uwiteka akomeza guha umugisha. Guys, ndifuza ko nzabona avuga ati uyu musariro wavuye kuri Rwanda Paparazzi, mwamuhamagaye, mwamuremeye. Abadukurikira mwese mujyeho namwe mu following, mujye mureba ibintu byiza atugezaho. Nawe kuza hano aba yaje nta kindi kiguzi twamuhaye, ni ukuza kuduhesha umugisha. Kwandi mwumvise kanavuza akantu keza ko twashizeho gahunda ya buri cyumweru kumva ijambo ry'Imana. Ni byiza. So Pastor, Uwiteka agumugisha, kandi ndizera ko
utagabanyije. amen. Shalom. Murakoze cyane. Shalom. Amen.